nawe baririmba mu bintu bibiri bitandukanye. The Ben aririmba amarangamutima urumva, ubundi The Ben aririmbira abasambanyi, Bruce Melody akaririmbira abasinzi. Urumva ko ari abantu babiri batandukanye. Thank you Jimmy. Baririmba urukundo urumva bakaririmba. The Ben aririmbira abasambanyi. Ariko none ubwo mvuye kwikiriza ntarabitekerezaho. Ubwo The Ben aririmbira abasambanyi, Bruce Melody akaririmbira abasinzi. Yego mubikurikire murebe mu ndirimbo zawe. Hanyuma nkubaza akantu kamwe. Yego. Uriya munsi The Ben akorera concert yararangije ajya kwicara muri vestiaire bamubaza aravuga ngo ntago yakoze playback ngo ni style nshasha yakuye muri Amerika. Bira bintu urabyemera? The Ben ntabwo ku makuru urumva aribyo ntajya mvugira hano yarabyo tuzaravugira aha. The Ben muri iriya baramukomye. The Ben nta team agira. The Ben nta team agira kandi ibintu bimubwiye. Iyo bivuze ubwo bigaragara nabi. The Ben nta team agira. The Ben ntabwo yigeze akora repetition. The Ben yageze no ku munsi wa mbere tigeze akora na sound check. The Ben yabigize minenegwe urumva. Ni kwa kundi umuntu uramutipe kinyusi amaza amajoro n'amanywa arepeta rwara kwa yabigize intambara. Undi we yabigize concert. Urugumva The Ben bamukubise ikinyafu hari yabyanga bikura twemere ko umwe yaraperforminze arusha undi, ariko iyo tuvuze ngo ku muhanzi urusha undi nuko abantu bashaka gutwika ntantu bihuriye nani wowe irunga. The Ben aririmbira abasambanyi urukumva akaririmba indirimbo z'ubusambanyi z'urukundo ku marangamutima y'umuntu, ukayiririmbira umukobwa cyangwa icuragira umukobwa gatoha urumva. Ubu ni The Ben buririmbo bwe abasambana bagasambana zindi bazade bene bazitwa abantu basambana ari benshi. Bura The Ben ari mu bantu batumye abana b'abakobwa batwara inda z'indaro. Indirimbo ze zitera ubushagarira. None se bwarize niza Bruce Melody. Bruce Melody we harimo ibishego. Bira bishegu rero nubyibukana bira bigoma bikubitiramo ni ibyo kutwara abantu inyota bitari inyota ninda nabona ubusinzi kandi ubusinzi byo we birafatanije, ariko nta bintu by'ubusambanyi buri mu ndimo za Melody cyane. Mbwira indirimbo ye urukumva ibirimbo bya Melody ni iby'abasinzi n'abasinzikazi, so ibi ya The Ben ni iby'abasambanyi byose nuza kureba ndimo za The Ben urukumva. Hadi neza bede ile ndimo n'abafiri bagakora ngo mukore mushyire muri rugite Godfather ntago umuntu ibingingo bya Samoya nakinyuma biriya bintu nuza kubireba Samoya nibyo mu kabari bari agatima sheri w'intego ibintu bya Samoya byatuma umukobwa toha ibyatuma umuhungu ari kuri modoka oya, ariko jya muri The Ben urukumva jya kuturirimbo twa The Ben bayita gute niba The Ben muzi yadanje ingi onezi akajya mu nyibutse ariko why utankuna ngo bitsazi nibindi izindi mbwira izindi zimwe za kera ngo nsanze nkunda umuntu ntazi nisanze habibi come close to me baby, ibintu nk'ibyo ariko ibaze ikinyuso urumva abasinzi nakanga nawe n'abasinzi namukumusi nta muntu muzima yabwira mugenzi we kwa mwana sinashaka guseka none se urumva rero dore ngaho The Ben I'm in love turi mu twari I'm in love umva none zinde muhungu wabwira umugongo ngo in love akakwima gapipi naremeye The Ben so tuciye urubanza gutya nta urusha undi, umwe aririmbira abasambanyi umwe aririmba ubusambanyi urakaririmba ubusinzi c'est tout so forever urumva mwandike indirimbo I'm in love forever habibi mwandike bizindi mu buzima kwa Bruce Melody ngo pom pom uzaza ryari aha fata Bruce Melody pom pom narize zirangi wambwira uretse gato bwira umukobwa wagera ukabwira ngo pom pom ikinyaroho yanjye aha fata The Ben roho yanjye binkorera urumva titiza ngo titiza ariko mana yanjye so rero okay Godfather
so turetse izo comparaison cyangwe ubivuze kandi taita indirimbo za Debeni rahira kutazansiganye Ndumva wabivuga unazishyiramo ahubwo. ngaho mwandike taita indirimbo za Debeni mwandike za melody utangiye gutitiza abantu hano mwandike za melody mwandike neza Debeni ngo barumva wavuga uri kuzishiramo nyimva niwe mera popo Ikinyafu. ikinyafu sha kwita mwana urumva ikinyafu ni indirimbo zo mu kabari urumva nk'abana bari kumasura ukamukubita ikinyafu urumva ikinyafu n'izindi mwandike ikinyafu ntago kiri sex inyuma ngo akinyuma urumva ogera n'indirimbo ntabwo ogera ntabwo ari ya melody ntabwo ogera ari ya melody n'abantu batajya basobanukirwa ogera ni ya Bwiza yakora ya Fisher de Bruce Melody yararangiye no gukorwa urumva mwandike n'indirimbo za melody so none nta kintu umuntu arusha Gusa afitemo n'akandi karirimbo k'Imana keza cyane. uretse gato twasinze twanyoye Oyo nawe ingo sibyo afite indirimbo y'Imana. melody ntabwo afite indirimbo yitwa ngo twanyoye twasinze asa ubundi Abu Dhabi Arayifite. rero umwe aririmbira abasinzi udaririmbira abasambanyi The Ben indirimbo ze uri kumva habibi come close to me baby ini ni he ngo amuhaye roho yanjye ngo roho yanjye ini munanga muzirebe murabona nukuri kwibana muzokurikira kutazansiga njyenyine Urukundo love. I'm in love aha ngaho subira kwa The Ben kwa melody ndi mu kinya yakwanga ndi mu kinya ikinya kiki uzandabura rero ntimugakompare umusinzi n'indaya ni ibintu bitandukanye Nzaguha umugisha ariko Bruce Melody nayo arayifite. nzaguha umugisha yandikiwe na kandi ntabwo ari we wayanditse niyo mpamvu utegereza ubona na views ntabwo ari ibintu bye Gusa ni nziza cyane. Melody aririmbira abasinzi n'abasinzikazi The Ben akaririmbira indaya n'abapfakazi so nuvuga ngo nuza kwitegereza The Ben n'abapfakazi akabapfakazi kahane umva so The Ben akaririmbira The Ben aririmbira uturirimbo turyoheye amatwi sibyo mbese aririmba indirimbo ziri sex uturirimbo nyine turi sexe turyoshye urumva ku buryo twumva nawe roho yanjye abantu rero musigaye mu compara The Ben na Melody muri bizi ntabwo ni incomparable sasa ntabwo barimba ibintu bimwe niho kuri bigi okay none tugendeye kuri character z'ubuhanzi mbese performance biki nubwo baririmba ibintu bitandukanye ariko buriya hari aho tubakompara urumva nta musinzi ugira urukundo abasinzi usanga biyahuza inzoga nta musinzi urukundo aba batipe ni ibinya urukumva ibi bintu bya Bruce Melody byumvwa n'ingegera n'abarozi n'abasinzi na chakata byose aho The Ben urukumva yumvwa n'abantu b'abasirimu mu kuntu urumva ariko nabo ngo babasambanye urumva so wareba rero irunga ntabwo ari abantu babiri bahuye ariko nubwo badahuye hari ukuntu abantu bitwara kuri performance cyangwa se muri competition nka kuriya nibo bari baduteguje competition umwe avuga ngo arakora compage umuretse gato The Ben w'abandi urukumva ni kidarara ntabwo abigenga ibyo ntabihangayike we nukuririmba aho Melody we biriya bintu yagiye kuririmba nk'umuntu ugiye mu ntambara bya bintu The Ben yatigeze yitaho yaje yabigize intambara Melody we yaje yabigize intambara niyo mpamvu ubonye akimara gutsinda kuririmba akamurusha ntabwo mvuga ngo yaramurushije urukumva ariko yaramurushije nta niba kutavuga ko yamurushije we yumvisha ari nk'intsinzi abyina n'intsinzi arayisinda yarayisinze ntiyayisinze bikubabaza
inde watsinze yarayitsinze intsinzi yarayitsinze ntiyayitsinze ca ntuzaratsinze pe nabonye byarayitsinze Bruce Melody ngewe nduwa The Ben forever mugani wiwe ariko yaradupfunyikiye pe yaratubeshe nguriya ngo spray back ngo ni ibintu ngo byaba PDD niba ari ba PDD niba ari bande ngo mugomba gusobanukirwa mujye musobanukirwa ibintu ariko bakamwe ntabwo bamuzi by'ubuhanzi akaba ari ibintu byanyu urumva Melody yaramubomoye bya nyabyo ariko nyine ibintu baririmba ntabwo ari bimwe ariko nta munsi n'umwe urumva The Ben azigera aririmba nka Bruce Melody na Bruce Melody azigera aririmba nka The Ben urumva njyewe ngabwiye indirimbo ya Bruce Melody urukumva uwo ninde ngo muhenyina bwira indirimbo ya Bruce Melody wacurangira umwana wawe mu rugo yagusuye ukamucurangira ukavuga ati sheri ni wowe uyu nguyu ushiriramo ikinyafu mumanure ikinyafu ntapfa kumukoma ikinyafu tu abantu ugenda mbona bakanantera n'umujinya nk'uyu nguyu buriya nta kintu namukora uretse kumutumura agize ate se akoze iki afite ibintu bajya ngo arari kuninya Yesu mwami ubu ubibonye yari afite video se hariho video ntabwo wabyumvishe ngaha ni sawa so tugende gatoya rero Keza ko wacecetse ngo ndi mu kinya ndi gushaka filime mba ndeba oya filime kandi tugiye kuziruguza ariko se wabaye gute ikibazo nawe ntawe sinshobotse se gute